amasengesho cyangwa abana b'Imana kugiye nk'iki amasengesho afite imbaraga cyane yo gukora kandi tugomba kuyakangukira nk'intwaro Imana yaduhaye. Let me remind the intercessors and all the Christians wherever they are that in such a time prayer is very powerful to do what God wants us to do. Ndetse nimba nabivuga ndakabije ayise nitwe yategaho igisubizo kuko iyo abantu barengewe nibwo Imana yahindi basha gushobora birenze cyane ibyo twasaba ni twakumvira ya bandura ikiganza cyayo gakora ku Imana mu bantu. And if I am not exaggerating, let me say that the whole world is expecting a solution from us because when men have run out of solutions, they are expecting God to come down and move with his hands. Hari igihe abantu bibaza se dusenge dute, dusenge tukirukana, dusenge tucyakira nk'urubanza, dusenge gute se tucyakire. Ikibazo si aho gikomoka cyangwa wakirekwe, ikibazo y'abantu bapfuye kandi tuzi uzanwa no kwica no kurimbura no kwiba, duhagarara twebwe ku rugamba rwose turwana tugihagarika mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Some people wonder, how should we pray? Should we pray chasing this disease away? Should we pray accepting it as a judgment? But the matter, what matters is not where it came from, but what matters is that people are dying, and we know who brings death and who destroys and who steals is the devil, and that's why we have to stop it in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kuko ntabwo urubanza rw'Imana rwaza itorero ry'Imana rikiri ku isi. Because the judgment of God cannot come down if the church of God is still on earth. Niyo mpamvu bivuga ngo umunya umwempi cyangwa antikristo zagaragara cyangwa zamurikwa mu bwagure byose ikimufasha itakiri hano kandi kimufasha si ikindi ni twebwe ni umwuka w'Imana tukiri ku isi, ntabwo Imana yazana urubanza ku isi tugihari. That's why the Bible says that the Antichrist will come when what was stopping him will not be here anymore. And what is stopping him is the Church of God. So the judgment of God cannot come while us, the Church of God, are still on earth. Gusa ibimenyetso byo kugaruka k'umwami wacu ndetse no kugaragara ko isi iriho igende ijya gucirwa urubanza, ibi byose ni ibimenyetso ahubwo twebwe tukiri aha ngaha kubera ko benshi bapfa. Benshi batakaza ubuzima bwa batazi Imana, ni inshingano zacu gutabaza no gutaba no guhagarara mu cyuho. But we have to agree that we are facing the signs that precede the coming back of the Lord and the end time signs. That's what we are facing, but many people are dying without coming to the knowledge of God. That is why we have to stand up and spread the knowledge of God. Bibiliya avuga gutya ngo umwami wacu ntabwo atinda kugaruka, ahubwo nubwo hari abakerenza cyangwa se abatuka cyangwa mukazi batuka bavuga bati se umwami wanyu ko yavuze agaruka azakora ryari, ariko umwami ntatinda, ahubwo akoresha kwihangana kugira ngo hagati aho ngaho hagire abakwihana abagarukira umwami. The Bible says that our king does not delay as many think, but he is patient so that no one may perish. Rero niyo mpamvu tugomba guhagarara tugasenga. Ni bibiri ivuga ko nibihe hari byakabaye birebire byagize bigufi kubera abahamagawe ndetse n'abatoranijwe. Rero tufite ubutware n'ubushobozi bwo kuvuga Mana hamwe n'abantu barimbuka batakuzi, hamwe itoro rihari iki cyorezo gihagarare kuko ufite ububasha n'ubushobozi, twebwe ni gutyo twahisemo kubyizera kuko niko byo biriya ibivuga. That is why we have to rise up and stand in the gap, and the Bible says that these times would have been long if it was not for the elect. That is why, as those who have been chosen, you have to stand up and say, many people do not know you yet, God. That is why you have to stop this disease in the name of Jesus. Ndongera nshimira kandi abanyarwanda muri rusange, abantu bose ku isi muri rusange, ndetse cyane cyane abizera ku mutima wo gusaranganya no gusangira no gufashanya wakongeye gukura muri twebwe mu bihe bikomeye nk'ibi. And I want to acknowledge all the Rwandans and everybody in the whole world in general who are taking this time to show the heart of compassion by sharing the little that they have. Kuko imwe mu kintu gikomeye cy'umurage ibi bihe
bizadusigira cyangwa byakadusigiye nuko umutima w'abantu ngongera kuba umutima w'ubuntu cyangwa w'ubumana umutima w'imbuhe imbabazi utuma buri muntu atirengagiza adahumiriza ku ukene cyangwa se kuri mugenzi wo kugira ngo basaranganye yewe n'ibihugu hagati yabyo n'abantu iki ni igihe cyo gufatikanya cya solidarity. Because one of the things or the good things that we will get from this crisis is that people will have a new heart of God, a new heart of compassion, knowing that you should not sit and watch your neighbor dying of hunger if you can help them. Countries are helping each other, people are helping each other among themselves. Tugikomeza muri ya topic yacu ngari ivuga ngo ibihe turimo nuko twabifatamo nk'abizera cyane cyane tuvuga ku ntwaro cyangwa se ku ku byo uwiteka ku bushobozi Imana yaduha tukumakoresha iki cyumweru ndi natekereza ko tuzavuga ku kintu cyitwa amasengesho. As we continue to talk about the times that we are facing and how we can stand as Christians, especially talking about the weapons that God gave us or the power of God, this week we are going to emphasize on the power of prayer. Kugira ngo we nanjye tumenye ko ibyo tuko turakora ubusa ariko tutegereje kubona Imana ikora kandi turozi ko ari Imana yumva gusenga iri butabare mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. So that you and I may know that we're not praying in vain, we're not working in vain, but we are calling upon a God that hears prayers and is ready to come to our rescue in the name of Jesus of Nazareth. Uyu munsi rero turaganira ku ijambo rivuga ngo Imana yumva ibyo isabwa cyangwa se Imana isubiza amasengesho. Today we're going to talk about the theme that says God hears our request or God answers our prayers. Imana yumva ibyo isabwa, Imana isubiza amasengesho. God hears our requests and God answers our prayers. Urebye uyu mutwe w'ijambo cyangwa se wavuga uti se ibikore ibisanzwe ariko uraza kuvumbura ko abantu benshi begera Imana nk'abakora umuhango batanize kwisubiza gusenga kwabo. You might think that this theme is a very simple or self-explanatory, but after we go through the verses, you will understand that many people approach God just as a routine, not knowing that He can hear their prayers. Urabona ko binakora ku mutima w'Imana ko hari abantu bayegera basa n'abakora umuhango kuko kupfa kuyegera batanizeye ko ari Imana iriho kandi ndetse isubiza abayisaba cyangwa abayigana bose. And you will also see that it offends the heart of God that some people come to Him without believing that He hears them or He can answer them. And He wants all of us that come to Him to believe that He hears us and He can answer us. No muri ibi ngibi hari abantu bapfa gusenga kuko abandi basenga, hari abapfa gutaba kuko abandi batabaza, baravuga okay, naho Imana byananiranye, ubwo abashakashatsi, abanyabwenge ntacyo bavumbura, reka dupfe. Gusenga dupfe gusenga ni mwana bagambo ntabwo bizeye koko ku Imana iri mu ijuru kandi subiza amasengesho yabera bayitakambira. Even in these times, some people are praying just because everybody is praying. Some people are praying as a last resort. They are saying, all right, if it may work, let us try it. But God wants us to believe that if we pray, He can answer. Noneho Imana ikaba nk'imwe mu zindi ziri igihumbi bapfa kugerageza nayo hamwe n'izindi wenda n'iz'abapfumu n'iziki n'iziki n'izo kwikubita n'iz'imbaraga z'umuntu hanyuma Imana ikaba iyo ngiye inyuma bibuka wenda ni ukuvuga ngo nayo mupfe kuyitabaza nayo ibe imwe mu nzira batabaza ukuntu no kwituka yegeranyije n'ibindi bisubizo. And we make God one of the option and even one of the last options to come to seek for a solution after we've tried with our strength, with researchers and many other things, and we make God an option out of many, and that is also a blasphemy to the name of God. Ikibabaje ni uko n'abizera abo mvuga si abatizera n'abitwa abizera ariko abizera benshi nibo batizera ku Imana isubiza gusenga. And what is even very unfortunate is that I'm not talking about the non-Christians or the unbelievers, but I'm also talking about the believers that do not believe that their prayers can be answered. Birababaje ariko iki gihe ndizera ko uyu mugoroba imitima yanyu ibukanguke mwongere mwizere Imana isubiza amasengesho, Imana yicaye ku ntebe, Imana yumva, Imana itabara, Imana irambura ikiganza, Imana iri ku ngoma kandi ikora imirimo.
It is sad, but I believe and I have faith that tonight we are going to be restored to our faith that God is a God that works, is a God that hears, and is a God that is ready to move in our situation. Harabavuga bati nitangira gukora nibwo tuzatangira kwizera. Reka dupfe kuvuga gusa tuzareba ikizakora. Nge ndakubwira ko ibi bihe bizahinduka kandi byatangiye guhinduka mu izina rya Yesu Kristo Nazareti nk'igisubizo kiva ku Mana yo mu ijuru ifite ubushobozi n'imbaraga zose. Some people might say when God starts to answer, then we will believe him. Right now we're just praying, we're just saying he will do it. But when he starts to do it, that's when we will believe him. But I am telling you that he has started moving, he has started changing this situation in the name of Jesus. Ntabwo nzayizera ko isubize amasengesho yayasubije. Ndayizera ubu ngubu ndi kwitabaza itarasubiza. Kuko gusubiza ko izasubiza niyo kwizerwa, niyo mpamvu ntarimbura maro. Nawe utarimbura umaro n'undi atarimbura umaro abayihaye uyu mwanya wa 2021 wo kwizera no gusenga nuko hari Imana mu ijuru yumva gusenga kandi iri gutabara. I will not believe in him, I will not have faith in him only when he starts to answer. I will start to have faith in him now that I am calling out to him, because I know that for sure he will answer. So you are not useful, you are not useless, and I am not useless. We're not working in vain, but we are doing something that will give fruit. Dore ibyanditswe turi busangire uyu mugoroba. Zaburi 65:3. These are the scriptures we're going to share tonight. Psalm 65 verse 2 in English. Zaburi 94:8-9. Psalms 94 verse 8 to 9. Mariko gice cya 11:20-24. Mark 11 verse 20 to 24. Samuel 1:17-8. First Samuel chapter 17 verse 26 to 28. Yohana 2:3-10. John chapter 2 verse 3 to 10. Yohana 11:41-44. John chapter 11 verse 41 to 44. Abaheburayo 11:6. Hebrews chapter 11 verse 6. Yohana 5:14-15. First John chapter 5 verse 14 to verse 15. Ndasubiramo Zaburi 65:3. I repeat Psalm 65 verse 2. Zaburi 94:8-9. Psalms 94 verse 8 to 9. Mariko igice cya 11:20-24. Mark 11 verse 20 to 24. Samuel 1:17-28. 1 Samuel chapter 17 verse 26 to 28. Yohana gice cya 2:3-10. John chapter 2 verse 3 to 10. Yohana gice cya 11:41-44. John chapter 11 verse 41 to 44. Abaheburayo gice cya 11:6. Hebrews 11 verse 6. Yohana 1:5-15. And First John chapter 5 verse 14 to 15. Hamwe na hamwe n'ubudasoma byose byadukandagira aho dushaka gushimangira ariko tubisoma byose ku buntu bw'Imana. By God's grace we will read everything. If not, we will emphasize a few things. Zaburi 65:3 baravuga ngo ni wowe wumva ibyo usabwa abantu bose bazajya ahuri. Psalm 65 verse 2 says, you who answer prayer, to you all people will come. Mani magambo kuko wowe utari igiti utari igishushanyo ufite amatwi umva ibyo usabwa kubwiyo mpamvu abantu bose bo kwisi abirabura abazungu abuhondo ntibazajya handi bazajya aho wowe Mana uri. In other words, because you're not a God made with human hands, you're not an idol, but you hear prayer, so all men will come where you are. All men will pray to you. Mwani magambo ntabwo tuzajya handi tuzakugana wowe tuzagutabaza wowe impamvu tugutabaza kugana amasengesho nuko wumva ibyo usabwa. In other words, we will not go anywhere else, but we will come to you, and the reason is because you hear our requests. Zaburi 94:8-9. Psalms 94 verse 8 to 9.
Psalms 94:8-9. Murongo wa munane uravuga ngo mwabameze nk'inkamwe bo mu bantu mwite kuri ibi mwabapfumwe muzagira ubwenge ryari iyashizeho ugutwi ntizumva yaremye ijisho ntizareba. Take notice, you senseless ones among the people. You fools, when will you become wise? Does he who fashioned the ear not hear? Does he who formed the eye not see? Muyandi magambo, utitondera no kwibuka no kumenya ko Imana ariyo yatanze ugutwi, ayaremye ugutwi, akamenya ko kuko yaremye ugutwi ari itazabura kumva umuntu wifata gutyo bamugeranya n'inka, bamugeranya n'umupfafa, bajya n'umupfu. Kuko hari ubwenge adafite bwo kumenya ko ntabwo yatanga ugutwi itumva ubwayo idafite ugutwi kwiza kuruta uko yatanga. In other words, if you're not able to understand that the one that fashioned the ear is able to hear, you are considered senseless or as a fool, or because you do not have the ability to understand that the one that created the ear is able to hear himself. Mu yandi magambo, ubwenge cyangwa kutaba umupfapfa ni ugusobanukirwa ko yaremye ugutwi uwiteka ntabwo izabura kumva. Ubwo nibwo bwenge, ubwo nibwo niko guhishurwa, niyo mucyo. In other words, wisdom is to understand that the one that created the ear is able to hear. That is wisdom, that is revelation. N'ubupfapfa nabwo cyangwa se ubupfu cyangwa kuba inka nanone ni ukubaho utibuka, utamenya, utemeza umutima wawe ko hari Imana yaremye ugutwi kandi ntabwo yadabura amatwi ubwayo idafite ugutwi kumva, ndetse kumva cyane na neza. And on the other hand, foolishness is to not be able to remind your heart that the one that created the ear has the ability to hear properly. Mark 11:20-24. Bukeye bwaho mu gitondo kare bakigenda babona mu wa mutini umye uhereye ku muzimu. In the morning, as they went along, they saw the fig tree withered from the roots. Petero yibutse ibyawo aramubwira ati, mwigisha, dore wa mutini wavumye umye. Yesu aramusubiza ati, mwizere Imana, mwizere Imana. Peter remembered and said to Jesus, Rabbi, look, the fig tree you cursed has withered. Verse 22, Jesus answered, have faith in God. Mwizere Imana, mwizere Imana, mwizere Imana. Have faith in God, have faith in God, have faith in God. 23. Ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati shinguka utabwe mu nyanja ntashidikanye mu mutima we yizeye yuko icyo avuze gikorwa yakibona. Truly I tell you, if anyone says to this mountain, go, throw yourself into the sea, and does not doubt in their heart, but believes that what they say will happen, it will be done for them. I want you to pay attention on verse 24. There is a lot of lessons we can get from it. Nicyo gitumye mbabwira nti ibyo musaba byose, ibyo musaba byose mubishyizeho umutima mwizere yuko mubihawe musubijwe kandi muzabibona. Therefore I tell you, whatever or everything you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Mwari magambo kwizera Imana si ikindi, no kwizera ko yumva cyangwa ibyo bisaba n'umutima wose uzabibona, ukanabyizera utarabibona, hanyuma kwizera kukazatuma ubibona. In other words, believing God is knowing that whatever you asked, you have received it. And when you do that, you will receive it. And you believe it before you see it.
ugasenga ko coronavirus yahagaze itarahagarara ugatangaza ko yahagaze kubera ko wizeye ko wabwiye atari igiti kandi kuko wabyizeye ukabibona. You believe, you pray that coronavirus must stop, and you believe that you have received it, and you even proclaim it because you know that the one that you prayed to have heard your prayer, and you will see it. Ngiye kuvuga ku bantu batatu bakurikirana gutya b'ingero y'abantu bizeye gusubizwa bakanatera n'intako kwizera samagambo gusa bakagaragaza ko bizeye kandi Imana ikabasubirisha ibikomeye. I'm going to talk about three people that believed in God, and not only did they believe, but they also proved that they live what they believe, that God is going to do great things. Ndavuga ku mugabo wa mbere David. I'm going to talk about the first person, David. Samuel wa mbere 17 urugamo ya 6 kugeza 28. 1 Samuel chapter 17 verse 26 to 28. Makubye 6 baravuga ngo maze David avugana n'abantu bamuhagaze iruhande ati uzica uwo mufilisitiya agakuraho Israheli gitutsi arongera bazamugororera bat cyangwa se azahembwa iki cyangwa bazamuhangahe cyangwa bazamushimira bate mbese uwo mufilisitiya utakebwe usuzugura ingabo z'Imana ihoraho ni muntu kisubiye muri parti ya ibanza maze Dawidi aravuga ngo uzica uwo mufilisitiya agakuraho Israheli gitutsi bazamugororera bate 26. David asked the man standing near him, what will be done for the man who kills the Philistine and removes this disgrace from Israel? What will he receive as a reward? How will he be appreciated? Who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? Ndashaka gusubira kuri jambo bazamugororera bate. I want to repeat this sentence. How will he be rewarded? Ndasubiramo bazamugororera bate. I will repeat it again. How will he be rewarded? Ndabibutsa uyu mugani uko watangiye. I want to remind you about this story. Dawidi agiye gusura bene nyina. David was going to see his brothers. Hanyuma abajyana y'amafunguro no kureba uko bibyifashe. He was taking food to them and to see how the battle is going. Asanze Goliyati ahagaze iminsi 40 buri munsi gitondo nimugoroba aza gusuzugura no gutukisha ubwoko bw'Isiraheli agahagarara akabatuka akababwira mushakemwe umugabo umwe wampangara turebe nimba dushoborana rwose mushakemwe umuntu umwe gusa wampangara naho ubundi niyanshobo muzamudutsinze ni namutsinda muzabatubatsinze hanyuma akabura bagatitira ntiyagenda n'umwe wamuhangara. And he found that there was a man called Goliath that has been standing, defying and insulting the armies of God for 40 days, saying, let there be one of you that comes to face me. If he overcomes, then you have all overcame. And if I win over him, then we have all won over you. Abantu baramusubiza nawe ageze ku rugamba arabaza niyo Vensisi nasomye maze Dawidi avuga n'abo bantu bamuhagaze iruhande ati uzica umufilisitiya agakuraho Israheli igitutsi bazamugorera bate mbese umufilisitiya utakebwe uzasuzugura ingabo z'Imana ihoraho ni muntu ukina nabisomye 27. Abantu baramusubiza bati uko niko bazagororera umuntu uzamwica 28. Maze Eliyabu mukuru we w'imfura ya se yumvise Dawidi avugana n'abo bantu uburakari buramuzabiranya aramubaza ati wanyuze wazanywe n'iki mbese bwa butama wabusigiye nde mu butayu nzobwibone bwawe n'agasuzuguro ko mu mutima wawe kuko wazanywe no kureba intambara. And David came, and when he came, he asked about the reward that will be given to the person that will face Goliath. And they told him, this is what will be done for the man who kills him. When his brother Eliab,
hurt him, he was taken by anger and he said, why have you come down here? And with whom did you leave those few sheep in the wilderness? I know how considerate you are and how wicked your heart is. You came down only to watch the battle. Hari abantu benshi ba Eliyabu batubuza kwizera gusubizwa kuva ku Mana. There are many Eliabs in our lives that will stop our answer to come our way. Tugiye gutera intambwe yo kwizera Imana yumva gusenga habe ba Eliyabu batubwira bati bi logique zalama yele kanisa kisha urigira ibiki ba logique tekereza rwose uyu mugoroba ndashaka ko utsinda ba Eliyabu ugatera intambwe Imana yakubwiye mu kwizera wizeye Imana isubiza amasengesho. Hallelujah. Sometimes when we want to make a bold step or a step in faith, there are many Eliabs in our lives that want to tell us, please be rational, use your mind. What do you think you're going to do? But I want you to overcome all the Eliabs in your life tonight in the name of Jesus. Bakatwita bibone, bakavuga ko dusuzugura, bakavuga ko imitima yacu bayizi, bakavuga byose, ariko mu byukuri barashaka bamugani shira maguru hasi, bashaka kuba logic, ndi bashaka kurwana mu buryo bw'umwuka, barumva virisitasho bw'amavi, ariko ndakubwira ntacyo witeka adashobora gukora. And these people will tell you, we know your heart, we know how considered you are, we know how wicked you are, we know how proud you are, because these people, they want us to fight in the physical, but they don't understand that we need to fight in the spiritual realm. Ntibazi uburyo Imana isubirisha ibiteye ubwoba, isubirisha ibirenze ubwenge, ntibazi uburyo Imana ifite imbaraga kuruta abanyabwenge bose bo ku isi, ntibazi Imana, niyo mpamvu bashaka kudusubiza mu mubiri, mu nyama n'amaraso, mu yandi magambo, cyabu. They don't understand the power of God. They don't understand that God is able to answer beyond what we can think of. They don't know God. That's why they want us to humble ourselves. They tell us, humble yourself and be like everybody. What are you trying to do? Icyo nshaka kuvuga gusa reba umusore umwana mutoya ageze ku rugamba ingabo zahiye ubwoba ariko ariho aravuga gutya uwatema kiriya kigabo josi uwagitema bamuhembiki arasaba umushahara atarakora na match arasaba kwishyurwa atarabona akazi mwene magambo ndizera ku Imana yumva gusenga ku Imana iri buharanire iri burengera izina rya ryasuzuguritse ntabwo izihangana iki kuyo mpamvu njyewe Dawid ndize ngiye gutera intambwe kandi sintera intambwe gusa nshidikanya ndabizi kuriya mugabo ndi mu muce gihanga mu izina rya Yesu Kristo. And I want you to imagine this small or young boy that's coming at the battle and is wondering, what can I get? What is my salary? What is my reward if I cut off the head of this man? That means that he knows for sure, he believes that God is not going to let his name or his army be defied for so long. He's going to truly come down and ask. So he says, I know for sure it will happen and I'm going to step out in faith. Ntabwo yavuze ati uwemera kujya kurwana n'uriya mugabo baramuha iki we yavuze iki uwaca uriya mugabo gihanga bene magambo we yabirangije ntabwo yavuze ngo none se wakwihangana kujya kurwana wakwiyemeza hoya yarenze urugamba kuko yizeye ko ibyo Imana isabwa ibisubiza yifata nk'uwashubijwe already atera intambwe kuko azi ko Imana isubiza amasengesho. My God, hallelujah. He did not ask about what will be rewarded to the person that will accept to face this person. No, he looked beyond the battle and he was already looking at the victory because he knew that God is a God that hears prayers and answers. So he knew that God has heard and will answer for sure. Yari yizeye ko number one, Imana irengera izina ryayo itazemera gutukwa n'ubwoko bwabo bugatukwa n'ingabo zazo zigatukwa icya kabiri yari azi ku Imana ari Imana yo kwizerwa kandi kwisubiza amasengesho ko yishyura ishyaka n'umwete abayihaye abayiyeguriye abayizeye abayitakambira abayisaba. He knew that first of all, God is not going to let his name be defied and his army and his people for a long time. And he also knew, secondly, that God is a God that hears prayers and is able to answer and will answer all those who come to him with faith. Ndasaba
kuyu munsi wirengagiza ba Eliabu bose bagusubiza mu bwenge bagusubiza mu nyama bagusubiza mu mubiri bakakubwira bati ah urakabije itonde ubusugiye kuba Saru zabyara mu myaka y'ubukecuru urize kuba nka kanaka itonde so urabona wowe ibyana ni ya Amerika witonde ntabwo nzitonda rwose Imana izarwana ku izina ryayo kandi ndizera ko ari Imana isubiza ibirenze cyane ibyo twasaba n'ibyo twayikwiyumvira mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen. I want you today to overcome and overlook all the Eliabs in your life that are telling you to be rational, that are telling you if the Americans couldn't do it, what makes you think you can do it, that are telling you you are too young or you are too old. I really want you to look over all that and believe that God is going to do what he has said he will do. Uno mugabo wa mbere wizeye ko Imana yumva amasengesho. That was the first man that believed that God hears prayers. Kandi atera intambwe yo kwizera. And he stepped out in faith. Kandi koko murabizi ko inkuru yarangiye yarasubijwe. And we all know how the story ended. He was answered indeed. Yatanye igihanga cya Goliyati n'inkota ye. He went on with the head of Goliath and his weapon. Wa kabiri ni umudamu. The second person I'm going to talk about is a woman. Ni Maria nyina wa Yesu. Mary the mother of Jesus. Yohani igice cya kabiri mirongo itatu kugeza ku wa cumi. John chapter 2 verse 3 to 10. Bibiliya ivuga ngo nuko vino ishize nyina wa Yesu aramubwira ati nta vino bafite Yesu aramubwira ati mubyeyi tubigendanyemo dute igihe cyanjye ntikiragira. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, they have no more wine. Jesus replied, woman, what do you involve me? My hour has not yet come. Ndashaka mwitondere umurongo wa gatanu. I want you to pay attention on verse 5. Nyina abwira abahereza ati, icyo ababwira cyose mugikore. His mother said to the servants, do whatever he tells you to do. Yesu yamubwiye ngo tubigendanyemo gute, ariko nanone we arabwira abahereza ati, mukore ibyo ababwira byose. Mwene magambo nzi ko ari busubize, nzi ko ari icyo bukore. Jesus told her, why do you involve me? But she goes ahead and tells the servants, do whatever he tells you, because she believes that he's going to do something. Ibindi ndabibarekeye rwose, yarashubijwe, kandi ntiyashubije gusa, ibindi muzi ko bavomye ibi amazi ahinduka divayi, batuma gusogongera, murabizi ibindi, banabwira n'umunyiribirori ati se kuki ubika vinyi ryoshye akaba ari uherezaho aho kugira ngo utangire wa mugani n'iryoshye zo guhereza vino itaryoshye kuko ibyacu duhereza neza. I will let you read the rest on your own, but we all know what happened. They turned the jars of water into wine and they served it to the people at the banquet. And they even asked the person that held the party, they asked him, why did you keep the best for the end instead of giving it first? Maria rero nafashe n'umuntu wa kabiri wa wizeye ko umwami Yesu ari busubize. Nubwo yambwiye ati mugore we tubigendanyemo dute, ariko yahindukiye kubera kwizera ko igisubizo igibazo umutwaro yamuhaye ari busubizwe, abwira abagaragu bati mukore ibyo ari babwire byose. Mwari magambo ndabizi ko ari busubize, just be available. Nanye ndavuga ni dukore ibyo ari butubwire cyose, gusubizwa ni cash. Even though Jesus told her, why do you involve me? She went ahead and she said, do what he tells you to do, because she believed that Jesus is going to do something. And I am also telling you tonight, let us do what he tells us to do, because for sure he's going to do something. Iyo twamushikije icyifuzo cyacu, tugende tukore ibyo tugomba gukora byose atubwiye, ibindi azakora uruhare rwe neza. Uruhare rwacu no kumutabaza, urwe no guhagarika icyorezo no guhindura amateka y'isi iki gihe ngiki. Tukongera kuvuga izina ryayo twishimye duhimbaza Kristo mu izina rya Yesu Kristo. When we have presented to him our request, our duty, our responsibility is to do whatever he tells us to do, because we know for sure that he's going to do his responsibility, and that is to end this crisis in the world so that we may be able to speak his name and to spread his gospel freely once again. Umuntu wa gatatu navuga kuri uyu mugoroba natoranije ni Yesu Kristo ubwe, uko yizeye ko se asubiza gusenga. Umva muri Yohani 11:4 na 4.
And the third person I'm going to talk about that believed that God hears and answers prayers is Jesus himself, who believed that his Father is able to hear and answer him. And we read in John 11:41-44. Yesu ararama aravuga ati data ndagushimiye kuko unyumvise. Hallelujah. Verse 41, so they took away the stone. Then Jesus looked up and said, Father, I thank you that you have heard me. Ndagushimiye kuko unyumvise. I thank you that you have heard me. Nararangiza kuvuga ariko arizera ko yumviswe. He has not finished talking or praying, but he believes already that he has been heard. Umva undi murongo ukomeye ukurikira ine na kabiri avuga ngo ubwanjye narenze yuko unyumva iteka ariko mbivugiye kubw'aba bantu aba bantu aba ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Verse 42 says, I knew that you always hear me, but I say this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me. Kubwanye ntagushidikanya, kubwanye sinakaranguriye n'ijwi, kubwanye nagatekereje gusa, ariko kuba ndanguriye kugira ngo aba bangose bamenye kuri Imana iri mu ijuru kandi yumva gusenga. Nicyo nibikoreye gusa, naho ubundi gusubizwa ko nashujwe kera kandi uhora usubiza iteka ryose. My God. I personally do not have any shadow of a doubt because I know that you hear me and you answer me. You've done it before and you always do it. But I am praying out loud so that these people around me may believe that you do hear and answer. Amaze kuvuga ibyo ararangura ijwi rirenga ati Lazaro soka. When he had said this, Jesus called in a loud voice, Lazarus, come out. Warupfuye arasohoka azingazingiwe mu myenda amaguru n'amaboko n'igitambaro gipfutse mu maso we. Yesu arababwira ati nimumuhambure mureke agende. The dead man came out, his hands and feet wrapped with strips of linen and a cloth around his face. Jesus said to them, take off the grave clothes and let him go. Abantu batatu nabasomeye uwa mbere Dawidi. The three people I talked about, the first one David. Wasabye umushahara cyangwa se igisubizo already abaza uko zishyurwa kuko yarazi ku Imana izamusubiza agaca igihanga cya Goliyati arabaza ati se bazamugurura iki mwene magambo uri iriya match yarangiye kuba nabiri mu cyiteka biriya byarangiye kera ahubwo ndashaka kwakira igisubizo. David, who asked about the reward before he could do the job because he was sure without a doubt that God is truly going to hear and answer him. So he asked about the reward already. Umuntu wa kabiri ni Maria, nyina wa Yesu, wagiye kubwira Yesu ati muvinyo warangiye, ataranumva nibyo Yesu amubwira, agenda abwira abagaragu ati, abahereza ati, rwose, ibyo ari babwire mubyumvire, mwene magambo, ndabizi ko ari bukore, ndizeye ko ari busubize, kuko atemera kuri muvinyo buranga, mubyitegure arabisubiza. And the second person is Mary, the mother of Jesus, who even though Jesus told her not to involve him, she went ahead and told the servants to do whatever he does because she had faith that he's going to do something. Wa gatatu ni Yesu ubwe wavuze ati data nzi ko uhora unyumva iteka ryose ariko ibi mbikoreye kugira ngo abangaba ngose bamenye ko uri Imana. And the third one is Jesus Christ, who told the Father, I know that you hear me and that you always answer, but the reason why I'm doing this is so that the people around me may believe that you are God. Ibindi byanditswe bibiri bitwibutsa ayo mahame mbere ko tujya mu ngingo tuganisha gusenga. Two more scriptures that remind us of this principle before we go into the points and prayer. Abaheburayo 11 igice mu 6. Hebrews chapter 11 verse 6. Ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza kuko wegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. And without faith it is impossible to please God because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Mu yandi magambo utizera kugororerwa utizera ko Imana isubiza aba sa naho atizera kw'Imana iriho kuko ndi watandukanya Imana kubaho no gusubiza kwayo. Hallelujah.
In other words, if you do not believe that God can answer your prayers, it's the same thing as believing that God does not exist, because you cannot believe that He exists and yet is unable to answer prayers. Kubaho kw'Imana si ikindi. Kubaho kw'Imana ni ubushobozi bwayo bwo gusubiza cyangwa kugororera abayishaka. In other words, the existence of God is nothing else but His ability to reward those who earnestly seek Him. Turizera ko Imana yakiriho, tubizi gute, nuko tuzi kwigororera abayishaka. We believe that our God is a living God. How do we know it? Because we know that He rewards those who seek Him. Naho ubundi itagororera abayishaka, idasubiza abayishaka, ubwo ni igiti, ni ikigirwamana, tuba twigirisha gusa ariko tudasenga. Gusenga ni ukuvuga ngo uriho, nzi gute kuriho, nuko nzi neza ndashidikanya ko ugororera abagushaka. If He was not a God that answers prayers, then He will be an idol and will be praying in vain. But we don't pray in vain because we know that He rewards those who seek Him. Hari itandukaniro yo kubwira uriho, wumva, no gupfa kuvuga usa n'usubiramo ibyanditswe gutyo uvugira hejuru utizeye. Twebwe ntituri mu bavuga gusa, mu bakora amasengesho, mu basoma amasengesho, mu bapfa kugira amasengesho. Turi mu bizera ku Imana iriho, kwiriho. Tubizi neza kwiriho kandi ko igororera isubiza amasengesho gutakamba gusaba kwa bayishaka twebwe kwisonga. There is a difference between praying to a God that hears and answers and praying just in vain or repeating just prayers, not sure if we're going to be answered. We're not among those who are praying in vain or those who are praying not being sure that we will be answered, but we are on the front line of those who know that we pray to a God that hears and will answer our prayers. Muyandi magambo, kutizera gusubizwa, kutizera kumvwa n'Imana, kutizera kwisubiza abayishaka, kutizera kudategeka igisubizo ntawe bitandukanye no guhakana Imana, nicyo bisobanuye. In other words, not believing that you have been heard or that you will receive an answer to your prayers is not different from denying the existence of God. Mu yandi magambo, ntaho umuntu utizeye gusubizwa atandukanye n'umuntu utemera Imana, murasa ni kimwe, kuko kwemera Imana ni ukwemera kwisubiza abayisaba. In other words, a person that does not believe that they will receive an answer to their prayers is not different from a person that does not believe in the existence of God. And the last scripture is in 1 John chapter 5, verse 14 to 15. Uvuga ngo kandi iki nicyo kidutera gutinyuka imbere ye, nuko kumva iyo dusabye ikintu nkuko ashaka. Verse 14 says, this is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to His will, He hears us. Iki nicyo kidutera gutinyuka imbere ye, nuko twumva iyo dusabye ikintu nkuko ashaka. This is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to His will, He hears us. Nyamagambo, iki nicyo kitumara ubwoba, nuko Imana yacu ifite amatwi, irumva iyo tuyisenze nk'uko ishaka. In other words, the confidence we have in our prayers is that our God has ears and He's able to hear when we pray according to His will. 15, kandi ubwo tuzi ko yumva icyo dusabye cyose, tuzi nuko aha duhawe ibyo tumusabye. And verse 15 says, if we know that He hears us in whatever we ask, we know that we have that we asked of Him. Igitumara ubwoba, gutinyuka no gushira amanga tujya kwegera Imana ni iki? Nuko tuzi ko iyo Mana yatanze ugutwi itabura ugutwi, irumva iyo tuyisabye ikintu nkuko ishaka. The confidence we have in approaching God, in praying to God, is that we know that the God that created ears has ears Himself and is able to hear when we pray according to His will. Ubushake bwayo ntabwo bugoye rwose. Umwuka w'Imana araduhamiriza iyo dusenga ibitari mu bushake bwayo. Ijambo ry'Imana araduhamiriza. Yewe ndetse navuga siki, n'ibihe biratubwira ko iryo sengesho ntabwo ijyanye n'ubushake bwayo, kandi niko ibikora. And it's not difficult to know the will of God. When we pray, the Holy Spirit will confirm with our hearts if what we're praying is in the will of God or not. Even the times that we are in will tell us that this is the right thing to pray for or not. Ndetse na Bibiliya ivuga ko
umwuka w'Imana adufasha gusenga tuniramwe miniho asenga uko Imana ishaka. And the Bible tells us the Spirit of God prays within us with groans according to the will of God. Iyo tuzi rero ko twasenze kandi ko twumva ko twegereye Imana dushize amanga rwose ibyo tuyisabye tutangira gukora fete no gukora ubwatsi wa mugani kuko tuzi neza ko twahawe apana tuzahabwa twahawe ni none preza ibyo tuyimusabye. So when we have prayed according to the will of God, we should start celebrating already that we have received what we asked for. Not that we will receive, but we have already received what we have asked of Him. Umugore ngo yabonye abagabo bahagurutse bagiye guhiga bagiye kwishyamba abona batumbukanye itungwa cyangwa inyamaswa abwira abana ati mushyire amazi kuzikubye amazi buriya imboga iraje mwene magambo ubwo batumbutse nta kundi igisubizo kiraje natwe tukavuga ngo iyo wabonye abagabo batakambiye Imana mutangire gushyushya ubuhamya mutangire gutegura ibintu kuko buriya imboga zaje ubugari busange amazi yahiye kuziko. A certain lady saw men that stood up and went hunting, and on their way back, as she told the children, start preparing because I'm sure that they are bringing a prey. In the same way, for us, if we see some people kneeling down and bowing to God and praying, let us start celebrating because we know that the answer is coming. Zasigwa hejuru itegezina rya zahimbazwa mu izina rya Yesu Kristo uzaduha ubundi buhamya uzaduha ubundi buryo uzaduha ubundi gushima uzaduha inindirimbo nshya kanwa kacu n'ubundi busho. Haleluya Yesu. Start celebrating that the answer has already come already. Start saying thank you God for the new praise in our mouth, for the new song in our mouth, for glorifying your name once again because we know that the answer has come already. Reka rero mbasomereze ingingo eshatu z'icyegeranyo cy'igitekerezo twagiyemo uyu munsi hamwe. Let us read the points that we drew from the scriptures that we read together today. Ingingo ya mbere ni iyi. This is the first point. Imana yacu rifuza ko abantu bayo bamenya ko iriho kandi ko yumva gusenga ikanagororera ikanasubiza gusenga kw'abayegera bose. Our God desires for His people to know that He exists and that He hears and rewards or answers the prayers of those who approach Him, believing that He is a living God and not an idol. Atari baringa gusa wa mugari kwa kune wana wano mukandara kwa kati tukaje ngo ni nzoka na wano mukandara Imana cyo si baringa ni rio ni reyel Imana cyo ntabwo ari juwe ntabwo ari plastiki ni reyel iriho ni nzima irakora ifite ubushobozi iragaragara ira aya. Just like people look at a belt and mistake it for a snake, some people might think that God is an idol, but God is not an idol. Our God is real. Our God is a living God. He works, He moves, and He does wonders. Kuko ikora irasubiza iragororera itanga inyishu kubayigana bose bayize kwiriho atari barenga. He rewards and He answers all those that come to Him because He's a living God and not an idol. Ingingo ya kabiri. The second point. Kwizera Imana ni iby'agaciro cyane mu buzima bwacu kandi bisobanuye ngo uyigana wese mu masengesho yizere ko icyo yasabye yagihawe nibwo azabona gisohora. It is very crucial for our lives to have faith in God, and it means that whoever comes to Him in prayer should believe that he has received whatever he asked for and he will see it. Ni ukuvuga ngo iyo washyizemo kwi utizeye ntiwashimisha Imana uwizeye shyira dosiye aho ngaho genda rwose kuko utangire kubona wa mugani icyo wasabye nk'uwagihawe kwa kwizera kwawe kuzagororamo kukibona kugifata kugishikira kugikabakaba kuko Imana yacu ni nyakuri no kubikora irabikora. In other words, if you do not believe, you will not receive your answer. But if you believe, you can leave your case and your request there because your faith is going to enable you to touch and to grab the answer to your prayers because our God is going to do it. Turabizera Imana rero tunizera kwisubiza abayigana bose bayishaka no mwete no kuri mitima yawe.
We are believers of God, and we are among those who believe that God is able to reward all those that seek Him earnestly. Ingingo ya gatatu ni ya nyuma. The third point and the last one. Kwizera sa magambo. No gutera intambwe igaragaza ibyo wizeye ubirimo kubirimo koko ndetse urugero ndaza kuruvuga. Faith is not a matter of words, but it is making a step that proves that you live truly what you believe, like the people I'm going to talk about. Hari umugani cyangwa akagero kavuga ngo umuntu umwe yajyaga kwa kundi bakora muri cirque akajya atwara ingorofani akayitambutsa ku kagozi gutya avaha agaruka gutya atwara ingorofani akabaza abantu ese muremera ko nshobora gutwara ingorofani cyangwa se nshobora gutwara ibiro gutya 20 kuko ingorofani yari ifite ibiro nka 50 gutyo cyangwa 100 bati ye turabyemera turabyizera. There was a story of a person that was in the circus, and he was he had a char that he was using going back and forth, and he was asking them, "Do you believe that I can carry this thing?" Because it was very heavy. Arabaza dese murasubona nashobora gutwara 50 ashiramo sake ya siba ifite 50 arabaza nashobora kwambukana 50 hano kwaka kagoze bati ye turabyizeye turabyizeye. And he put in something that was 50 kgs, and he asked them, "Do you believe that I am able to carry this?" And they said, "Yes, we believe it, we believe it, we believe it." Ashiramo isake akabiri ya 50, ubwo ni nk'amasaka abiri ya sima, ubwo ni ibiro 100. Arababaza, "Murizera ko nashobora gutwara ibiro 100 hano?" Bati, "Ya, turabyizera." Arongera aratembeza ya ngorofani ava ku kagozi, ava hamwe arambukana bakomashye. And he added 50 more kgs, that was 100 kgs in his wheelbarrow. And he said, "Do you believe that I'm able to push this wheelbarrow?" And they said, "Yes, yes, yes, we believe it." Arabaza rero hari umuntu ufite ibiro angahe ijana? And he asked the audience, "Is there anybody that weighs 100 kgs?" Basanga bose afite 98. Bati rero umwe ufite ibiro 50, 60, 70 azamuke ajye mu ngorofani. And all of them were between 50 kgs, 60 kgs, 80 kgs. And he said, "If anybody weighs 80 kgs, let them come and sit in this wheelbarrow." Mu by'ukuri bavuze ko bizera ko yatwara ibiro 100 kandi yatwaye ibiro birenze ibiro bo bafite, ariko nta n'umwe wemeye kujya mu ngorofani kugira ngo amwambukane, kuko kwizera subwo gusa ye turabyizeye ni no gutera intambwe ukabibamo ukaba mu byo wizera. Even though they were shouting that they believe that he can push a wheelbarrow that has 100 kgs, none of them that was below 100 kgs accepted to come for the demonstration, because they only believed it with words, but they did not believe what they believed. So, that's why I say that David was a hero. Atarajya kurwana nawe asaba ingorano mere magambo mbirimo ngiye guhanga nawe kandi ndamuca igihanga kubera ndizera ku Imana isubiza icyo bayisabye. Because he asked about the reward of cutting the head of Goliath before he can even face him. In other words, he was living out what he believed. He knew that for sure, when I go to face him, I'm going to win over him. Na Maria yabwiye abagaragu ko ngo bumvire Yesu mu cyo ari babwire cyose, yizeye ko hari icyo Yesu ari bukore. Even Mary told the servants to do whatever Jesus will tell them to do, because she believed that Jesus is going to do something for her. Na Yesu ubwe yazuye Lazaro asenga aziko ahora amusubiza iteka, ariko ko kubera kwizera kw'abamugose ariyo mpamvu aranguruye ijwi kandi yarasubijwe, kuko Lazaro yarazutse. And Jesus, when he was raising Lazarus, he prayed out loud just for the people around him to believe, but he believed that his God always hears him and answers him. Ingingo ya mbere, Imana irifuza ko tumenya ko iriho kandi kwisubiza abayisaba.
Firstborn, God wants us to know that He is a living God and He rewards those who come to Him. Ingingo ya kabiri, kwizera Imana si ikindi, ni ugutegereza ko izagusubiza, ni ukwizera kuzasubizwa ndetse ugatangira gutegereza igisubizo nk'uwagihawe. And the second point, to believe in God is nothing else but to believe that what you ask for, you have received it already and you will see it. Icya gatatu, kwizera si amagambo, ni ugutera intambwe ukagaragaza ko ibyo wizeye ubirimo atari amagambo gusa. And the third point, faith is not a matter of words, but is making a step to prove that you live out what you believe. Nka Dawidi, like David, nka Maria, like Mary, ndetse nka Yesu ubwe. And like Jesus himself. Reka dusenge. Let us pray. Mana y'agakiza kacu, ubuhungiro bwacu, turangura ijwi imbere yawe. Father, we're lifting up our voices before you. Turatakamba mu izina ryawe. We are crying out in your name. Tutakambira umuntu wese uyu munsi wadukurikiye aho yaba ari hose. Crying out on the behalf of everybody that is following us today, wherever they are. Kuko kwizera kuva mu byo twumva biva mu ijambo ry'Imana. Because faith comes from hearing and hearing the word of God. Reka uyu mugoroba kwizera kuremwe umutima buri wese kuva mu ijambo.